tubahaye ikaze kuri Mama Charlene Official ndetse na Kwizera TV. Ni amacano umaze kumenyera mu buryo butandukanye mubona abakozi b'Imana n'ibiganiro bitandukanye byinshi byubaka imitima mu buryo bumwe n'ubwinshi. Hanyuma reka tubihe ikaze mwese ahantu muherereye aho muri imbere za kamera izaya macano yombi murahabona ibyuki byaba mama. Niko bavuga kubera umuntu ashobora kuvuga ngo se ngo muri Yesu habibyuki kuko na Yesu yaravuze ngo Dawidi yari umusore w'uburanga. Kandi ntabwo tuzavuga ibyuki kuko umuntu yageze muri serikali reka tujye tubavuga tubareba nabo babyumva n'amatwi abyumve. Ibumoso bwanjye tuhafite umubyeyi reka muvuge yitwa Josiane akurikiwe na Mama Charlene. Mama Charlene kuri guseka cyane washyize aho ngo wasetse kugerera. Ahari ya yirya tuhafite umubyeyi mwiza cyane wambaye ibara ryiza ririmo umweru n'umukara na marinete n'umusatsi mwiza cyane. Turamusuhuje mama. Amen. Hanyuma reka tubahe ikaze cyane reka tubashimire abantu bose mugiye kudukurikira izi channel zombi hanyuma reka tubabwire ngo ubuntu n'amahoro biva ku mwami Imana yacu bibane namwe reka duhere kurira mu bigeye wambaye ikanzu nziza irimo amabara ya orange n'umukara adusengera Imana Mana turagushimye cyane kuko uyu mwanya mwiza waduteguriye ko kugira ngo tuganire na bene data kubyubaka ubugingo. Twebwe turi abantu buntu nta n'icyo dufite twavuga ariko Yesu reka tuguhamagare uzubane natwe aba ari wowe uduha icyo kubwira abaduteza amatwi n'abazatwumva Mana umwuka wera aze atuyobore ntaba ari twe izina ryawe Yesu ariryo rihabwa icyubahiro. Twebwe duciye bugufi nk'abashakazi bawe babandi bakumenye mwami babandi watoranyije kuva kera kose Mana ukabaha agakiza ku buntu ukabagirira neza ukabakorera imirimo n'ibitangaza Mana turagushimira n'uburyo bwiza uduhaye bwo kuganira n'abakunzi bawe Mana iby'urutse imitima ngwino ubane natwe rero uduhe icyo kuvuga Mana umwuka wera azayobore aganze imitima yacu twebwe twumvire kandi ubwo tuvuga ibyubaka ubugingo bw'abantu natwe bitwubake kubera ko natwe biratureba. Urakoze rero Yesu tuguhaye umwanya wa mbere ngwino uganze kandi utegeke icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubizaje mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Aha. Murakomeye cyane n'amahoro. Turashimira Imana. Muhundire rero mbabujyane mu nsanganyamatsiko iduteranije muri uyu mwanya. Ngiye kubabaza duteranye n'ababyeyi beza kandi bafite amavuta n'umwuka wera w'Imana ndetse bakuru batari abana. Ahanyuma uyu munsi reka muhundire mbabaze. Ese imbaraga z'umugore mu itorero cyangwa mu muryango ni izihe? Zimaze iki? Zikora zite? Tuzibona gute? Reka mpere hano hagati niko mbishatse kwivuga mpere kuri Mama Charlene atuganirize atubwire icya mbere kuri insanganyamatsiko. Ubundi imbaraga z'umugore iyo umugore ageze imbaraga ku giti cye kuko buriya mbere y'uko zigera mu itorero na mbere y'uko zigera mu gihugu na mbere y'uko zigera muri rusange zigomba kuba na ubwe azifite ku giti cye yamara kuzigira kandi akamenya ko anazifite hanyuma akabona kugaburira itorero kugaburira igihugu no muri rusange. Umugore rero afite imbaraga, hari ibimenyetso byinshi kandi bigaragaza ko mu mugore harimo imbaraga noneho bigezeho no muri iveti muri iki kinyejana turimo imbaraga z'umugore zaragaragaye mu myaka yatambutseho ntabwo zagaragaraga neza ariko umugore ubundi afite imbaraga zo gukora byinshi mu itorero, afite imbaraga zo gukora byinshi mu gihugu, afite imbaraga zo gukora byinshi ndetse no mu buzima busanzwe no mu muryango kuko hari n'ibyo dushingiraho tukareba wenda twifashishije nk'abagore bo muri Bibiliya cyangwa tukifashisha n'abagore bo mu gihugu cyacu tukifashisha n'abagore bari mu rwego rw'isi. Hari ubutwari abagore bagenda bagaragaza, ubu rero nitubisobanura biri bugaragare cyane kuruta uko twari kubisobanura mu myaka yatambutse. Muri iki gihe byo rwose biranasobanutse, hari aho utambuka ukabona umugore aruriye ari kugikwa, hari aho unyura ukabona umugore rwose nigeze mubona ari gutwara moto, ukabona umugore muri kwasiteri, hari n'uwo nigeze mbona atwara ikamyo noneho no muri izi nzego
zitandukanye wenda mu gihugu no mu itorero umugore afite imbaraga ahubwo ikintu gikomeye umugore akwe kumenya akakanya n'ukumenya ko muri we izo mbaraga zashe hari abagore usanga batazi ko muri bo harimo imbaraga zo gutunga umuryango ku buryo banatunga n'abagabo ubu umugore ageze ku rwego rwo kuba yatunga abana agatunga na se wa yego ya myumvire yo kuvuga ngo umugabo wenyine ni ugomba gutunga urugo agatunga n'abana harimo abantu bakiyifite ariko urwego umugore agezeho ni urwego rwo gutunga umuryango nk'uko n'umugabo yatunga umuryango akabikora nyine nk'umugore kuko hari ahantu imbaraga zitarenga na hari umugore nakunze wabaye intwari witwaga Abigayire na Debora bara abagore ndabakunda mbese iyo nasomye bira bitabo umva mpava nanjye nakamejeje umva ko nanjye ntoroshye kuko Abigayire yakoze ikintu gikomeye ngubwo Dawidi yari ashonje n'abagaragu be atuma ibyo kurya kwa Nabali mbese Dawidi nani Abigayire yari afite Nabali urumva Nabali ni umugabo w'ikigwari Bibiliya ivuga ko ari umugabo w'ikigwari niko Bibiliya ivuga yarengeye Nabali arengera nabo mu rugo rwe iminsi yo gupfa ikurwaho ahubwo hiyongeraho imyaka yo kubaho ubwo yaramaze gutuma mu rugo kwa Nabali asaba ibyo kurya barabimwima babimwimye Dawidi afata umwanzuro wo kubamara bose uwo mwanzuro umugaragu abyongorera Abigayire aravuga ati databuja yanze gutanga ibyo kurya kandi twamenya amakuru ko umwa Dawidi yarakanye yavuze ko muri uru rugo rwawe nta n'umwe uhasigara Bibiliya ivuga ko ngo yihinnye mu gikoni iyo ndi kwigisha ikigisho mbwira abantu ngo ajya gukaranga inyama yakaranze ikijijwe yego inyama y'umunsi itageze mu isosi arangije ashaka imizabibu ashaka nafin ashaka imitsima arangije aravuga ati reka ntabare urugo rwanjye bishatse kuvuga ngo hari ahantu ushobora kugira umugabo w'ikigwari wuhaga ugahagarara nk'umugabo hari ahantu ushobora kugira umugabo w'umunyantege nke wowe mugore ukamubera umunyembaraga yego hari ahantu mu kazi abagabo bashobora kunanirwa wowe nk'umugore ukagira imbaraga hari abana mperutse kureba abasirikare b'abakobwa narabakunze ndabwo nikimbabaje nuko imyaka yanjye yashaje nari kujya kubafasha gukora akazi bari gutanga ikiganiro bagiye mu butumwa bavuga ko bo ari abamarine barwanira mu mazi narabona abakobwa nuko rero urumva n'abantu bajya mu mazi bakaba abamarine ari abakobwa ni ikintu gikomeye cyane hanyuma ngo arangije abwira abagaragu baramuherekeza ngo Dawidi amukubise amaso ahita agira n'ubwenge byo kurya n'ubwo yari abifite yahise yigana n'uburyo ari bubitange ngo agiye amaze gutegura amasorori ahera kuri ya sorori irimo inyama inyama ihumura kubi kurusha ibindi bintu byose ayipfunduye umuhumuro winjira muri Dawidi wari wishwe n'inzara wa mujinya wo kumara umuryango ubugize gute uburarangiye maze ngo Dawidi ararya n'abagaragu barahaga ngo yitegereze Abigayire yamubwiye ijambo ryiza amubwiye ibintu bibiri yaramubwiye ngo undinze kumena amaraso yego arongera aramubwira ngo uri umugore nuko ufite iki n'abana nuko ufite n'abara ariko uri umuki uri umugore nuko uri hamwe no kurya no guhaga umujinya arafite wo kurimbura umuryango ugira ute urashira ntabaye ntwari umugabo witwa umugore witwa Debora ngo abagabo baragenda bahura n'urugamba bisiraheli maze ngo barahabuka bati ndakurahe ntabwo turi bugende ariko Debora yavuze ijambo rikomeye yaravuze ati ngiye kugenda nk'umugore ariko mumenye ko nidutsinda icyubahiro ntikijya ku mugabo kirajya kuri biritirirwa njyewe hanyuma ngo Uwiteka ajyana n'imbaraga za Debora ngo barwanirire Abisiraheli barangije bagera gute barangije baranesha muri iki gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko hari umupolisi w'umumama mperutse kureba nimba hari ifoto nkunda ni iy'uwo mugore agira ijisho mbese
kureba ntuza ya mu maso byonyine witone tu no mugabo kabisa kandi ari umugore yego wabona ni myanzuro bafata wabona ni bigwi byabo wabona na manyenyeri ari amanyenyeri ntabwo ari inyoni zabaneye ku bitugu barakoze bajya ku ikose nk'abagabo bagira nibitendo bituma bagira amanyenyeri rero umugore umugore afite uruhare mu buryo bwose yaba ari umugore wo mu kagari yaba ari no umugore wo mu karere yaba ari umugore wo mu mugi yaba ari wo mu cyaro ikintu numva natifuza nuko abagore bamenye ubutwari bubarimo yego aho kiraho ngaho ntaraha abandi bantu ijambo kugira ngo wenda badusubize hari akantu uvuze uravuga uti nubwo abigayire yara afite na bari uyu munsi imbaraga z'umugore tuzigaruke no mu muco no kwizigama uyu munsi igihe umugore agize na bari mu buriri ese nukuruhukira kuri social media no mu rusengero na hehe ndagira ngo iki kibazo nacyo tukirebe na bari wabonetse akagera mu buriri ku mpamvu imwe n'icyangwa n'iyindi tuzibukaka kuri ubiriye na kumwana ibintu ese nibyo bikwiriye uyu mugore wake kugaragaza izihe mbaraga urakoze cyane icyo kintu mbajije mfite ibintu byinshi ndi gutegura muri uyu mwaka hari ibintu bibabaza umutima wanjye iyo mbona umugabo yabaye ikigwari umugore akirukira kuri izi social media cyangwa akirukira muri libu cyangwa akirukira muri polisi nukuri ndashaka kubwira umugore unkurikiranye ngo muri twe harimo ubutware muri twe harimo ubushobozi bwo kuziba icyo ku buryo abagore babaye intwari hari abana mu muhanda batagira gusti batahasubira bari abana twita abamarini abagore babaye intwari hari abana bazinutswe amashuri bashobora gusubira mu ishuri ahubwo ibitekerezo by'abagore yumva ko kurya ari umugabo guhumeka ni umugabo ku buryo na kagafaranga yabonye agatsimba akagira amakonte umugabo atazi n'udatanga minerivare nanjye sinkoraho n'utabahahira nanjye simbahahira umva iyo mibare ndifuza yuko n'ibyo bintu biva mu bwonko bw'abagore kandi reka mubwire iyo wabaye intwari ari Imana iragushyigikira ari n'abantu baragushyigikira kuko nta muntu n'umwe wange umuntu w'intwari ibyo rero wavuze ngo iyo havutse ikibazo wenda mu rugo ibiki ukabona batiritse akumva yuko wenda akumva yuko kuba umugabo atari kurera abana akumva ko yaciye nk'amabere uwo mwana utari kurerwa na se narerwe na nyina yego ibindi bintu ntabwo ari ukugumura abagabo kuko n'ubundi ababaye ibirara singe wabageze ibirara ariko nimba koko utunze na bari nimba utunze na bari udahahira urugo mwihima ba yego ibi bintu birambabaza umva nimba ari ibintu leta ikwiye guhagurukira n'Imana ikabihagurukira abagabo uko ari babiri bahagurukira abagore n'abagabo bafata abana bakaba hagati nk'ururimi abana bakabifubye kandi bafite base n'abanyina kubera guhimana kandi impamvu mbivuga ni uko amaso yanjye yageze gute yabibonye nk'ubu hari abantu bajyaga bambwira ngo nzaterura abana banjye njye kubajugunyira se kandi burya njye gufata umwanzuro wo kubyara numvaga abana ari abanjye yego ni abana banjye bavuye mu nda yanjye ngomba kurwana ishyaka nakikorera akataru najya guhingira imbete nahingira igikatsi ariko abana banjye bakagira gute bakabaho impamvu biruka kuri izi kamera ni uko bumva ko abagabo aribo bakwiye kurera niyo ariko azi ko nawe ari umugabo akwiye kurera yabona umugabo byanze agashyira hasi amaboko yego akabikora kandi iyo wabikoze ukavuga ngo ngiye kubarera nimba hari ikintu cyitwa umugisha hari umugisha wo kurera abana Imana irawo guhuga kuruka zarutana wa mugabo naho yaba afite amagorofa uramusumbaho ukagira nk'atanu kuko hari umugisha wo kurera abana ntabwo rero dukwiye guhita dutibika ngo ribu ngo yanze kugaburira abana ngo polisi ngo nimuze mu ntabare ngo umugabo nta minerivari ku makonte ufiteho amafaranga ufite amaboko yo kuyakorera ufite aho wayakura ariko ugasanga hajemo ikintu cyo guhangana nihahana abana baharenganye ntabwo ari byo reka twerekeze kuri mama Pasteur Venance tumubaze ese imbaraga z'umubyeyi z'umugore mu muryango ubundi ni ukubera iki iri jambo rivugwa bakavuga ko umugore yakunze kuvuga umugore harira umugore
n'umugore nurera cyangwa umwana wabaye mubi no wanyuko no w'umugore wabaye mwiza ni uhindukira akabwo umugabo gute mama tubwira iki kintu tunakimenye kuko izi ni ingaruka zigenda zikurikiraho sinabaho ubaye mubi no wanyina ikigoryi ni cyanyina ariko ubundi harira umugore harira umugore kubera ikiri jambo ryitwa ko harirwa harira umugore wabaye mu bakwitwa nyina murakoze kumva iki kibazo ubundi no kuvuga ngo mwiremwa turemwe mu buryo butandukanye n'abagabo nuko ngo hari uko umugore aremye hari uko ateye hari ibimubamo hari uko umugabo aremye uko Imana yamuremye nuko bara ngo abagore baremwe mu buryo butangaje Imana yabashizemo ikintu kimpuhwe ikintu kimpuhwe ikintu cyo kumva kandi bakazirikana niyo mpamvu umugore aremwe mu buryo umuntu wese akwiye kumwisangaho kumwisanzuraho no kuvanga abagore bagira impuhwe kandi bagira igihe bafite guca bugufi bakumva abantu bose bafite ibibazo muri abo bantu rero bafite ibibazo ngira ngo yahira kuba yabyaye ntabwo wajya gukemura ibibazo byo hanze utayigiwa we mu rugo muri zampuwe rero Imana yaturemanye icyambere tuzigaragariza mu muryango nuko ngo umugore agomba kugira impuhwe z'abana yabyaye akabatega amatwi akabumva akamenya ibibazo byabo akabarera afite ubushobozi bwo kurera kuruta umugabo cyane ko abagabo burya mu mitwe yabo habamo ibintu by'imishinga guhora yagiye yatekereza icyo yageraho kundi yagira ariko wa mugore mu rugo afite umwanya wo kumva abana no kumenya ibyo bakeneye no kubakunda cyane nkuko mama Charlene yavugaga akumva ko ari we wababyaye akabagiririzo mbabazi kuruta ko yazigirira buhanze nuko ngo imbabazi zacu impuhwe Imana yaturemanye zigomba guhera mu muryango ukagira imbabazi zabo wabyaye ukagira imbabazi z'umugabo washatse akaba ari gukunda mbere gutakujya gukunda bo hanze kuko hari abagore babicurika akagaragara rwose nk'umuntu ukora ibitangaza hanze umuntu ukunda abantu bo hanze kandi iwe mu rugo atarimo kubikora nuko ngo imbabazi zacu zigomba guhera kuko twabyaye n'abadushatse noneho umuryango tukawubaka Hanyuma aho ngaho iyo imbabazi zibonetse ari ku mugore wabuze imbabazi wabuze impuhwe uwo mugore aba yitwa iki icyo ni ikibazo gikomeye iyo umugore yabuze imbabazi mu by'ukuri aba yabuze umuntu aho ngaho ntaguciye mu ijambo uzajya kubona ubona umunyarwanda kazi yahagurutse mu rugo yajugunya abana yabataye hashize ukwezi kumwe cyangwa imyaka ye kwirongorerwa kandi asize igitamba mbuga mu rugo aragiye hari cyo umugore ni umunyarwanda kazi wujuje indangagaciro noneho naba ari umukirisitu uyu muntu mu rusengero akwiye kuganirizwa ate akwiye gukorerwa iki icyo ni ikibazo gikomeye kandi kinababaje birababaje kumva umugore yasiga abana yabyaye akabata akajya hanze akajya gushaka cyangwa se akumva ko ikintu cyitwa divorce kimushishikaje akumva ko ngo ari bwazagira ubuzima bwiza namara gutababara namara gutumugabo ntabwo ari byo burya bayihemukiye kandi aba yishije ibintu byinshi cyane turi kuvuga ku bagore ariko ubwo reka mvuge no ku bagabo ikintu cyitwa divorce ni ikintu kibi cyane kumva ko uzagira amahoro ari utandukanye n'uwo mwabyaranye ni nta nubwo ari byo nta nayo ugira muzabigenzure ntabwo ari byiza njya nkunda kubivuga burya mu itandukana ry'umugore n'umugabo byanze bikunze haba harimo nyirabayazana burya ntabwo ariko bose babikorera icyarimwe hari ubizana bigatutumba bikamubamo uwo mugambi akawugira akaba gica ariko muzagenzure bene uwo muntu nyuma burya nta namahoro agira kuko nta mugisha uri mu gutabana nta mugisha urimo uri mu kubaho uri wenyine utari kumwe n'abana bawe abana bari kumwe n'undi mubyeyi uriya mubyeyi uri kumwe n'abana niwe munyamugisha niwe munyamahoro
kubera ko abana nyine bari kumwe nawe na abana be bamumubabaro bamumaraganinda arababona nyine yarababyaye abihana gashira ariko wa undi wabataye umva mama mama mwe tubyumvikane nufata umwanzuro wo gutabanuka vanguragiye nkuburire nta mahoro uzagira nawe mugabo nufata umwanzuro ko tugiye nta yurugo ndagiye mukuri nta mahoro uzagira nuko byubatse nyine bihesha amahoro bihesha amahoro ugasanga umuntu yabaye igitangaza ari kugaragara yambaye neza ari kuvuga neza ari gusa nkaho nta kibazo afite abagifite ikibazo abagifite ni ukuri abagifite rwose umumama watekereje gutabana guturugo oya rwose pe nta sinzi iki sinzi cyo mu Rwanda twamwita abayisha umuco nyarwanda umva ku mana nyine abayabaye umupagani birumvikana ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza rwose dukebura abantu tugaruke ku isoko twubake ingo zacu neza bashakanye rwose bongere basubire ku isoko bakundane hanyuma ababyeyi bakunda abana burya nta kintu kinezeza umwana wo kubona se na nyina bari kumwe rwose pe icyo gihe tugishishikariza abantu ibintu by'amadivorce abantu babikura imitwe yabo ibyabaye byarabaye ndetse n'abatandukanye twabashishikariza gusubirana ariko ni ukuri bihagarare kuko nta mahoro bitanga reka twerekere kuri evangeliste Josiane uramahoro ndashimye mu ruhare rw'itorero mu rusengero imbaraga z'umugore zigaragara hehe zikwiye gukora gute umunyambaraga mu rusengero uruhare rwe zagaragara gute cyangwa zakora iki umugore nk'uwo umubwirwa n'iki murakoze cyane mu by'ukuri buriya niba twavuze ngo umugore mu buzima busanzwe afite ubushobozi ubu n'ubu no mu rusengero umugore afite ubushobozi ikibazo ni icy'imyumvire y'abantu hari abantu batarumva ko umugore ahantu hose ya participe hose yashobora kugira icyo akora wenda ntabwo ndi bwinjireyo ariko mu rusengero abagore bagira imbaraga nabo kugira ngo rumenye ese wabwirwa n'iki umugore ufite imbaraga mu rusengero uburyo azikoresha biterwa nyine na ya mirimo mubonamo uyu mugore mbere na mbere kugira ngo kandi nanone agire agaciro mu rusengero cyangwa agire za mbaraga ziheriwe mu rugo kuko agaciro k'umugore cyangwa se izo mbaraga umugore yagaragaje mu rusengero ntabwo zagaragara iwe mu rugo zitagaragaye bivuge ngo itorero n'ubundi riheri iwacu rihera mu rugo mukorera abana ukita ku wo mwashakanye ukita ku bana mwabyaranye hanyuma izo mbaraga zigusunikira n'ubundi gukora iyo mirimo myiza mu rugo bihita bigera no mu rusengero aho usengera mu itorero runaka uteraniramo zikagushoboza noneho gukora umurimo w'Imana neza niba mbivuze neza warumbajije ngo se bigaragara gute ese bigeze ku ruhe rwego wenda no kuvuga ngo twavuga ko ku rwego bigezeho ntabwo rurajya hejuru nk'uko twifuza cyangwa twakwifuriza abandi bagore bagenzi bacu ariko mu by'ukuri mu bigaragara uri kubona ko abagore bari kugenda bakorera Imana dufashe kuri izo ngero zabanje mama Charlene yatanze cyangwa mama wacu abagore bagiye bakorera Imana mu bihe byashize bibiri igenda itwereka bagiye bagaragara no mu itorero rero baracyarimo tugenda tubona ko bahana burya Hana yakuye umwana mu rusengero ishira niho yakuye umwana kandi ibintu byari byaramurangiranye ariko Imana yizirika nkunda gukoresheje ijambo rivuga kwizirika ku Mana ukayizirika Hana rero umwana yamukuye burya mu rusengero nubwo atagiye ngo ahita amuterura akarya amarangamutima yagaragarije imbere y'umutambyi akarira umutambyi kugeza ubwo amubona nk'umusinzikazi izo mbaraga ni umwuka wera abagore iyo twaciye bugufiya umwuka wera akorana natwe hanyuma iyo akoranye natwe adushoboza gukora imirimo mu itorero mu rusengero dusengeramo mu ngo zacu niyo mpamvu rero wenda nsubiye inyuma gato nagaruka nko kuri abo bagore hari igihe batakaza inshingano zabo cyangwa se ubumuntu umuntu uyobowe n'umwuka w'Imana umuntu uyobowe n'umwuka wera amuhatira gukora ibyo abandi batabasha gushobora niba ushobora guhura n'ibibazo mu rugo ariko ku
umwuka wera kuyoboye ukihanganira bya bintu bigatuma ukomeza yego eh bigatuma babana kuko reka tuvuge nta birashoboka ko nabana wenda bashobora kukubera igibabi bakakubera rwose imfurambi baka mbese bakakurushya ariko iyi imana wamaze kuyemerera ugaca bugufi nk'umugore iri jambo sinzi impamvu riguma kunda mbere na mbere abagore kugira ngo dushobore kujya ibyo tugeraho nuko tugomba kumva ko duciye bugufi kugira ngo imana kugira ngo dushobore naho ngaho kuko Pawulo yaravuze ngo nemere intege nke zanjye kugira ngo imbaraga za Kristo ziboneho zikorere noneho rero twebwe abagore tugomba kubanza kwiyumvamo ko mbere na mbere dukeneye izindi mbaraga zidushobaza gukora ibyo tutashobora yego mbese tukemerera ko hari intege nke dufite zitatuma tubasha kugera ku by'abandi bantu bose babona ko tutashobora hanyuma muri uko kubyemera niho hari mbibanga ry'uko Imana iduha izindi mbaraga zigatuma dukomera muri cya gihe abantu babona ko tutari tubishoboye noneho tugashoboka mu rusengero rero nabo abagore barashoboye tujye tubona abagore b'abadiyakoni bakora bakarusha n'abagabo gukora tubona abagore b'abapasiteri bakora tubona abagore b'abarimu bakorera Imana kandi inshingano zose bakazishyira ku murongo ibyo bajejwe byose bakabikora neza bakayobora amatorero bakabasha kuorganiza gahunda zose mu itorero abagore barakora iyi upfa kuba uri umugore wemereye Imana gusa kuko burya iyo wabaye ikigande nta mwuka wera uba ukikuyobora bivuga ngo nibyo ukora byose ntago birafeyaringa ntabwo bizamuka ngo bigaragare rero abagore twemereye Imana tugaca bugufiya Imana idukoreramo tugashobora imirimo mu itorero tugashobora imirimo mu ngo zacu tukabasha kubaha abagabo tukabasha kurera abana neza tukabasha kubana n'abaturanyi neza kuko ubundi nyine itorero riheraho ngaho nyirizina ubundi riheraho ngaho murakoze cyane tugiye kwerekeza ku musozo ariko buri muntu giye kumubaza ikibazo agenda dusubizaho gatoya gatoya ni kubera iki wenda ukinira aha ngaha ni iyihe mpamvu ituma abagore bitabira ibintu mbere ya byose ushinga icyumba bakaza biruka wagerayo ugasanga kirimo abagore 35 abagabo ni babiri utanga uvuga bwitange utanze vuba wirukanka vuba ngo usanga ari abagore yego ni zihe imbaraga zisunika abantu ugasanga abagabo turi inyuma igihe cyose sinzi ari jambo njye gukoresha ariko turi kuri kamera abagabo murakomeye mufite ukuntu mwiyumvisha Imana yabaremye namwe muhita mufata icyo cyubahiro mwumva urumva ibintu byose mukora analyse ni kabagabo muteye ni kabagabo bateye abagabo benshi babanza ku analyse ikintu bagiye gukora bagashyiramo ubwenge bakavuga ngo ese ubu ntihaba harimo ubujiji ubu sinaba ngiye guhubuka mbese impamvu ubona haba ibintu nk'ibyo nyine ukabona twebwe turahita twiruka kandi nyine n'igiza n'ibindi ariko nini uko mwiruka mu bintu byanyu ariko nanone niko namarira yanyu y'ingaruka nayo bavi akakoko yego no kuvuga nkuko nabikubwiye twa tugira amaranga mutima hafi na Bibiliya irabivuga ko turinza byazoroshye irabizi ko tworoshye bagabo mutwumva abagore turoroshye ako nyine ntago tworoshye ku buryo watugenza kushaka kose gusa imitima y'abagore iroroha iroroshye ku buryo niyo mpamvu ubona niba hari ikintu kije cyo gusenga urasanga umugore ari bubyitabiriye mbere kandi niba habaye nakarabaye muri karitsi tuno twose urasanga abagore aribo bagize emosiyo umva mbese abagore impamvu bakunda kwitabira ibintu cyane ni iki cyabaye abagore bakabonekamo mu kwitanga ujye ubona njya mbona abagore nanjye najyaga nikuramo n'amasaha naba mfite n'isakoshi nkayitanga kandi nta mugabo upfa kubikora nta mugabo wapfa
fatti chi sa che venga per cui cura mai tanto un giorno e mi sono fatto romanzo che te ci resa a ricco a baguare e a fascirqui a fascio cane di fascio a fubagni nel non conto te e non chimana e a tuire meie a bagavore rimampo e mutare bubu ci racciane naje gusanga ari mitima yanyu mufite ukuntu muremye imana yabiremeye ibashyiramo icyo kintu cyo kumva ibintu byose ari kwanariza murakomeye nyine imana yabagize abantu mukomeye niyo mpamvu nyine abagabo twubakwe yes nta wabatera amabuye n'ukuri bose imana bakumugisha abagabo mwubakwe mama Charlene muri abanyembaraga ni imbaraga murazikagaje kampubaza akabaza koroshye cyane kubera iki mwishima mu karira mwaba baramukarira mwakumbura mukarira niba aka kantu naga nge mfite amatsiko aka kantu yema ndeka mubwire abagore nkuko yabivuze n'undi nkaho yabishubije abagore bagira umutima woroshye ntabwo bari muri kanike nuko Imana yabaremye rero nta yindi mpamvu nibaza ibintu byinshi ni umutima woroshye nyine burya ni nayo mpamvu umugabo unanirwa umugore burya abagabo baremye mbere iyo mpamvu umugabo abagore kubera ukuntu bateye kurya no kuyobora umugore cyane rwose ibaza umugore ugurira ururabo rw'igihumbi wa musigerasiyo ya 500 ariko urwo rurabo ukarumuha ukamwibageza kwa muhayirasiyo ya 500 umunezero akawirira nawe yakerera umushyushye cyangwa akabwirira rero ni ibyo ngibyo reka mbabwire mukuri uburyo bwo gutunga umugore ni uburyo bworoshye uri kubyumva ndagukunda yonyine ngo ndagukunda ishobora kumusinziriza imvange zawe ukazireka bana mwabagabo mwe munanirwa abagore banyu ni ukuri nta kazi kanyu pe umugaburire bagira imitima ibaze ubwo se umugabo wababwira ngo ndagukunda ibyo yabuze amafaranga ukambwira ngo ndagukunda kishinda yibabwiye kofi nta bindi bintu bibiri yabuze amafaranga rero Imana yatanze umutima woroshye ku bagore ushobora kumugurira isaha ya bibiri n'imbibaho sibyo ako kantu ukakagerekaho akabizu konyine akabizu ni ukuri kose waba udahiruka no kumugurira igitenge ukabuza igicyuma kandi ubwo abagabo batazi gutereta ntimugere ngo bari kubigisha nzabakorera ikiganiro cyo gutereta uri kubyumva rero umutima Imana yahaye abagore ni umutima woroshye kameramana urahari kugira umujinya w'umurandura nzuzi akagufatana n'umugore gutya akagufatana n'umukobwa muri guteretana yabibonye n'amaso ye nta nkuru mbarirano abirebye none hakakanya ariko ugahita umwumvisha ukuntu ari mushiki wawe mbese igitatu we ukamujyana mu cyumba utishe rutinde gukunda uwo mujinya ugahita urangirira ni umutima mwiza Imana yatwihereye mama Pasteur Berenice ngiye kukubaza ikibazo turi no kwerekeza ku musozo muri abanyembaraga nubwo muri n'abantu bafite umutima udakomeye mu wacu igihe cyose nasomye mu isezerano rya kera nakunze kubona ibibero by'abagore beza ba mama bashiki bacu byararindi mu imbaga mama Charlene ariko gukozeka ibibero byarindi mu imbaga kuva mu isezerano rya kera Samson yazize ibibero Dawidi arebye ibibero bya Ukuriyare n'abandi uyu munsi mu nsengero aho tugenda nivugira wenda mu nsengero nivugira no museko ibibero ko bisigaye bitujyanama imbere y'abagabo byose kandi ko twasomye ijambo ry'Imana reka tubwira ngo niyo turi mu nsengero bujya na Satani abateranye kandi ibyo biro bikaba byaragera ikora amabara ko byakoze amabara uyu munsi na n'uyu munsi bigahari aba banyembaraga b'ababyeyi bacu bashiki bacu ba mama ni iki kikintu mu bukangurambaga mwakora kugira ngo n'ubundi ibidakomeza kurikora burya naho utarikora ku mugaragaro ngo bigaragare ariko imitima n'ubwonko n'intekerezo hari biba byagiye kure iki kintu mama muri uyu munsi muri iki gihe n'itorero ni iki mwatangaho ubutumwa kuri aba bamama musa nk'ababivuzeho ahubwo mwebwe ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye kandi kinababaje kubera ko abantu bari gukina n'ibishya bari gukina n'ibihe duhagazemo bari gukina n'icyo bita iterambere ariko nagira ngo mbabwire
iriterambere abantu bakina na ryo nibashishoza neza barasanga ibyo bititerambere ahubwo ari byo bizanira akaga isi nagira ngo batekereze kwiterambere none batekereza no kubibazo isi ifite ibyo bintu babigereranye kubera ko ingorane turimo akaga isi ifite kari kugendana n'ibyo abantu bita iterambere abantu bakanga kumva ukuri abantu bakanga kugirwa inama ngo bari mu iterambere rero niba mwahisemo iterambere bene data mwirengere n'ingaruka zaryo kubera ko isi ifite ibibazo kandi biremereye ni ukuvuga ngo iyo abantu bambara ubusa nk'uko no mu rusengero bikageramo abamama bakambara ubusa abakobwa bakambara ubusa Imana irarakara utarakomeza aho utarakomeza Imana irakarira iyo uvuze iki kintu iki baratubwira ngo turebe hirye ngo turi kureba iki aya maso yacu ntabwo azareba ikomere si kibazo se nagira ngo rero ngiye mbira abantu oya mwiseka ikibazo kirakomeye nukuri mwiseka abantu barasenga abantu bafite ibyifuzo Yaba abantu bafite ibintu bikomeye cyane basengera urumva reba n'icyorezaho kitugeze abantu barasenga ariko reka babwiye bene data abantu barasenga bambaye ubusa kugira ngo bigende gute abantu baranga kumva imiburo kugira ngo bigende bite erega Imana nayo turayirenganya ariko njya mbwira abantu ngo barikunda ni gute dushaka ko Imana idukorera ibyo tuyisaba ibyo dusaba tugafunga amatwi ikibazo gikomeye niba tubwira ngo abantu nibambare ibikwize mu rusengero cyane cyane sibyo be kujya gucumuza abakozi b'Imana be kujya gucumuza abagabo uwitwa ko afite Kristo muri we ukijijwe akijijwe asenga cyangwa ngiye gutakira Imana urajya gutakira Imana wambaye ubusa uri gucumuza abantu uragira ngo Imana ayikore iki rero reka tubwire abamama tubwire abakobwa n'ukuri tugiye kwinjira mu mwaka mushya mwatubabariye mukambara mukikwiza mukareka gucumuza ubwoko bw'Imana kugira ngo Imana nayo idohore iyo bibiliya ufite iyo bibiliya ufite niyo bahita bagera mu rusengero ikaba mwambaro bakagira gutya kinga kundi bakisibero kwaba yambaye neza yatwitse yagereka gukoraho bibiliya hari no muzarebe hari nugerayo ubwe nawe akabura amahoro kandi ari wiyibujije agatangira gakurura ibitari gukurura iki kandi niwe wabyiyambariye ntawe mushyizemo ariko nawageze mu rusengero umutima uramukubise abonye ko yakoze ibara kandi ndaguhangayika wakwambaye neza wakwambaye neza ukajya mu nzu y'Imana ugasenga ariko ukareka kugenda wambaye ubusa reka tubasabe babyeyi bene data abamama abakobwa uyu mwaka uje wa 2022 rwose dusubire ku isoko twambare twikwize rwose mu bishishikarize n'abandi bibe nk'ihame bibe nk'itegeko umuntu naza yambaye n'abasanga ari umwe nawe mutere isoni yo kuzongera ariko nasanga muri benshi azavuga ko ariko bimeze ariko reka tubirwanye nuzabikora azabone ko yataye umurongo icyo kintu kirashoboka abantu bose bafata ingamba buryo uwanze kujya mu murongo agera aho abandi bagiye mu murongo akabibona akabona atandukanye n'abandi turashaka kubwereka abantu ko batandukiriye nagera mu nzu y'Imana abone yatandukiriye turabinginze rwose bakunzi ba Mama Charlene Official ndetse na Kwizera Yesu TV iki cyari kiganiro twaduhuriyemo n'abakozi b'Imana ababyeyi batatu batuganirije neza reka dushimire Josiane mu vuga gutunga mwiza reka dushimire Mama Charlene mu vuga gutunga reka dushimire Mama Pasteli mwatwitabiriye mukatwemerera ubutumire bwacu twabwiraga abantu kugira ngo tumenye imbaraga z'ababyeyi ko zihari mwaratubyaye mukaturera imunda mugaheka mukatugira izo n'imbaraga tutagira ariko nanone mushobora no kugira n'imbaraga zo kutoroha cyangwa kudukiza icyo kintu nacyo ni ikindi kintu mwari mukwiye kumenya abantu badukurikiye muduteze amatwi ntawe dutokinze ariko ukuri ni kwiza kugira ngo kugaragare reka tubashimire mwese abakunzi b'aya macano yombi mukomeze mudushyigikire mukore subscribe mubisangize abandi kandi uwiteka akomeze abagihe guhirwa n'imigisha reka dusoze n'isengesho hamwe n'umuvuga butumwa Josiane turagushimiye Mana yacu wabanye natwe kandi utuyoboza umwuka wawe wera muri iki kiganiro wakoze cyane reka rero dusenge twinginga kugira ngo umuntu wese uzareba iki kiganiro ari kuri Mama Charlene Official ari Kwizera Yesu TV umuntu wese uzareba iki kiganiro ahabwe umugisha kandi namara kukire ba akacyumva Imana nziza Imana nkuru izashoreza imbaraga nyinshi iki kiganiro amagambo twavuze yinjira mu mitima yabo kugira ngo
haremwe ibindi bishyashye. Turagushimiye rero kubanye natwe, kugumana natwe, ugumane n'abantu batwumva bahumugisha mu izina rya Yesu. Amen. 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 Amen.